abajene batureba hari abo bazabikora. Ajeri iyo ngingo ntago nyumvishe neza cyane ngira ngo bigenda biterera rero abajene uziba bakunda abahuko ngiye atazagira umbyaza umusaruro mu buryo nazi rega ahubwo ariko cyane ziko nawe nabyawe rwagara abajene barapfuye mu mutwe n'abafite akabazo ye akugera ku nde bashiki bacu bikundira abajene nyine gasanga se umuhungu akunda n'undi muhungu baramukoresheje umujene yabaye umukobwa nawe bitege ko message ari bireba urubyiruko irabareba n'umuntu uzakurikirana iyo boro harimo ingingo zijyanye no kuba oya usibye nabo mana abajene bari gukunda urubyiruko nyine bari gushaka kuba ibyamamare ariko gukora wapi bikarangira babaye abakobwa abenshi se si babaye abakobwa man message rero wahereza kandi ari umuntu uzinga igicumbi ntibihaba oya se byaba byarahageze nanone are mani mubanijana muziranye jya umenya ko ari umujene ukureba akashesha urumeza oya ntumbwire ko wari uwanse kongeye kubasuza tubahereza ikaze abateze amatwi FBA 155 TV murabyumva banyita mani shimwe Ikechuku Depa of God ndongeye ndagarutse kabisa mfite abatumirwa batandukanye uyu munsi mu karere ka Gicumbi hari umusore kabisa ufite gahunda nta musenga tugezeho imishinga afitiye abakunzi be cyangwa se abatuye mu karere ka Gicumbi reka mwakire ntago ndaza kuvuga byinshi atugezeho imishinga ndabizi muraza kubikunda welcome umusaza jamani ubundi amazina yawe witwa nde Iyakaremye Patrick akayimihanda ni Wiz Puzzle Wiz Puzzle jamani okay ubundi imishinga yawe rero mbere yuko tujya ku mishinga uratangira utwibwira ubundi Puzzle ni muntu ki ni umuja mukorera mu karere ka Gicumbi yakora amagare ya siporo n'umupapa ufite abapeti babiri na madame uwo niwe Puzzle okay Puzzle ukora amagare ufite abapeti urumva uri umupapa umupapa ukora amagare ariko nyine hari ibindi bishobora kuba biri ku ruhande y'amagare ndakeka nibyo bituzanya sha umuntu ushaka kugira ngo akarere ka Gicumbi natwe tujye ku ruhando rw'abandi basani bari mu gihugu ariko bigakorwa n'abana b'Igicumbi umuntu ufite umushinga wo kuba twakina amafilime ako nshaka abandi bapeti bafite impano bashobora kuba babijyamo bakabikora bakabikunda ku buryo byababera akazi mu minsi izaza okay ufite gahunda yo gukinisha amafilime ufite igitekerezo cyo kuba wakinisha filime mu karere ka Gicumbi jamani okay ubundi icyo gitekerezo cyaje gute Ewana ni ukuvuga ngo ni ibintu nakuriye murabona hari umujene wo mu rugo wabikoraga ariko yigiriye mu gihugu cy'abaturanyi niho yabaga nawe ni kari akazi ke kari kamutunze ko gukina filime rero kuba ko nabikuriyemo bakundaga kubikora mari byategurwaga mbibona ni ibintu byaje kunkurura nisanga mbikunda cyane cyane ko hari n'ibyo najyaga nyinamo hari izo najyaga nyinamo ariko ntago byakomeye cyane ubundi ugiye gukina filime ziba zari amoko menshi hari filime z'amaseri z'uruherekane hari filime za action zikubita hari comedy we n'ubuhe bwoko bwa filime ugiye kuba wakinisha mu karere ka Gicumbi okay ni izijyanye n'amakomedi ariko zifite message urubyiruko comedy zirimo inyigisho okay rero utangira wamamaze kuricaro ndabizi ufite abantu barenga 1000 bayikurikira uraza nyine kuvuga muri rusange ngukeneye se abakinnyi bameze bite ukeneye abantu bameze gute
tangira uvuge nyine wirekure ubwire abakunzi ba FBA 155 TV aho ukeneye ko bameze. Okay, nkeneye abapeti mbere na mbere, nkeneye abapeti bashobora kuba bafite impano yo kuba basetsa abantu. Urabona hari abapeti baba bafite impano yo kuba we mu buzima busanzwe ashobora kuba yasetsa nk'abantu, b'abapeti baba bafite nk'izo mpano. Hakenera n'abandi bajene baba bashobora kuba barize ibintu bijyanye na production bize ikintu kijyanye na film making. Film making. Okay, ibi bintu rero kubyinjiramo ntago aba ari ibintu upfa kuza gusa ngo winjiremo, bisaba ikintu bita ubushobozi. Ku kijyanye n'ubushobozi rero uhagaze hehe? Okay, ubushobozi budi ni abantu. Abantu nibo ba mbere. Kuko urumva ngiye ni abantu urumva abantu bashaka gukina nibaboneka, kuba twakina filime, iby'ubushobozi byo ntago ari ikibazo. Cyane cyane ko twazashaka n'abaterankunga bakaba badufasha. Ntago aka karere turimo twaba twatangiye ibintu bizima ngo tubura abaterankunga badufasha. Ntago byaba ni ibintu bundi bidashoboka. Ubushobozi dukeneye abantu bundi bo bashaka kuba bakina, bafite ubwo bushake, nibo dukeneye. Okay, mufite se nk'itangiro wenda hari ibikoresho byinshi biba bisabwa, hari kamera, hari mikoro, hari location, hari imyambaro. Ibyo byose kugira ngo utangire kuba wakora icyo bita film making ugomba kuba ubifite. Ibyo ntazagira umuntu bigiraho ikibazo, ibyo bazabimbaza ibyo ngibyo. Ibyo kuba kamera yo ntago ari ikibazo, ntago imyambaro ye yabura, imyambaro igicumbi irahuzuye, ntago icyo ntago ari ikibazo. Location nziza nayo murayifite? Location yo nizo gusa ahubwo. Okay, noneho ubona nka production ya cyangwa se nka projet yawe yo kuba wakinisha filime abantu ukeneye nk'abakozi bangahe cyangwa se abakinnyi bangahe? Okay, ni ukuvuga ngo ntago ubundi bakwiye kuba ari abantu batarenze 15. Ako ntago ari itegeko ko baba ari 15. Hakenewe umuntu umwe wize ibintu bya film maker production. Hagakenerwa nk'abandi bapeti nka babiri bashobora kuba bafite impano yo gukina y'urwenya, nyine bashoboye gukina comedy. Abo ni abantu 3. Sibyo? Hagakenerwa n'abandi bantu bashobora kuba batuba support, waba bashoboye kuba yaza akatwiyungaho, tukaba yatwunganira mu bushobozi. Nabo abo ngabo barakenewe. Abo ngabo nibo ukeneye kugira ngo bakora. Ariko n'abandi ntago bivuze ko bari limite, n'abandi bantu bifuza kuba babizamo karibu tu. Ubundi se gukina comedy ni impano yawe wowe? N'utuntu twanjye. Umuntu mushobora kwicara ukamusetsa koko. Ibyo niyo baba ari abantu 100. Nabase. Ngo nera story mbe naseka byiyoze. Story imwe. Story imwe ni ibisanzwe ibyo ngibyo nzabikwereka ari tutagiye gukina filime. Ntago nahita ngufata mubwire n'ibintu wandika ugategura ariko ugasetsa abantu bitewe na message runaka ushaka guha nk'abantu. Ibyo ni ibintu byoroshye. Ngo nyine reka tubitegereze muri filime zawe zigiye gusohoka. N'abantu nshaka baba bafatanyabikorwa twatangirana uyu mushinga wanjye, kandi ndabizi ko hari n'abandi benshi babuze uko babikora, banabuze n'abandi bahuje njye ndahari, banyiyungeho dutangire gukora. Ntabwo se waba waramaje kubona wenda bakeya ku buryo abandi basigaye nabo twababwira tukakurangira? Abantu barahari. Barahari, ahubwo urumva baba biteguye, urumva hari nk'abo muba muhura, akaba ari abantu bakeneye ko we yinjira mu bintu byatangiye gukora. Urumva ni ibintu biba bikiri mu mutwe, ari imishinga yanditse, ariko we akaba akeneye ngo abibone byasohotse, abe yakinjiramo ari ibintu ari kubona biri ku isoko. Ubundi ni icyo ugamije kugira ngo winjire muri production ya film? Turumva icyambere cyo nuko impamvu ikintu cyambere ngamije nukuba umushinga wanjye wajya hanze. Icyo kintu ubundi ku bantu bose bafite imishinga ntago wajya bashimishwa no kuba ikintu kibashimisha ntago ari inyungu y'amafaranga bakuramo, nuko byibuze ko ibintu batekereje bijya ku isoko,
abantu bakabikunda. Nicyo kintu cya mbere kibashimisha, kuba nyine wowe ufite umushinga ukabona wasohotse wagiye hanze, nicyo kintu cyiza cya mbere abantu bakunda. Ariko abantu bategura imishinga barabizi ufite nk'umushinga ukananirwa kuwukora, nicyo kintu buri muntu w'umugabo wese kimubabaza. Ariko iyo ugize ishaba kikajya hanze, nta kintu kiba kinejeje nk'icyo ngicyo. icyo ugamije ni uko umushinga wawe ujya hanze n'abajene b'Igicumbi nabo bakaba babiboneramo akazi, cyane cyane ko filime aba ari ikintu gitanga akazi cyane. Okay, tuzi ko kwinjira muri production ya filime twabivuzeho mbere ko bisaba amafaranga, igishoro n'ibikoresho. Ubona amafaranga muzatakazaho mujya gukina izo filime azagaruka? Amafaranga yazagaruka. Icyizere rero gikura hehe? Reka wenda ngiye kuguha urugero kuburyo amafaranga, buriya amafaranga kuvuga ngo azagaruka, yazagaruka. Icyambere nidusohora tugatanga ibintu bizima bigakundwa, nizera ko hagati aho hagomba kubonekamo abafatanyabikorwa, azabona abantu twamamariza cyane ko tuzaba twarekuye ibintu byiza cyane. Aho niho ukuri icyizere ko amafaranga muzashora muri production ya filime azagaruka? Iyo azagaruka cyane. Okay, biramutse bikunze rero amafaranga akagaruka, ibyo gukora amagare wabireka ukaba wakwinjira muri production ya filime yonyine? Bareka ubwire akazi nagatunze umuntu. Buri kintu kigiye kikakubera akazi nyine, hari ibyo ugabanya. Urumva ntago ninjira mu bintu bijyanye na filime byanze bikunze gukora amagare, hari ukuntu bizagabanyuka. Urumva nimba dushobora gufata nk'icyumweru turi gushutinga, ntago nzareka kujya gushutinga njye gukora amagare. Urumva hari ibipfa, kuko nanjye ndi umuntu nyine, ntago navuga ngo nzajya mbifatanya. Hari aho bizajya bisaba ko ntikira umwanya mwinshi, ntaba nta kazi mfite nkongera nkajya gukora ya magare. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ubundi mu bakinnyi ba filime mu Rwanda ninde mukinnyi ufata nk'icyitegererezo? Umuca murenze mu Rwanda ni Kiramani. Kiramani Ramujene, ariko suko njye niyo mureba ntagomba mbona afite impano ya danje. Sivuga afite impano ya danje, ariko ni umuhanga. Ko buriya mpamvu ngiye mvuga ngo ni umuhanga, burya umuntu ushobora gufata we akisinya ku bintu aho bati njye ndi umushoramari, ndi umukinnyi, ibyo bintu akabifatanya, aba ari umuhanga. Niyo mpamvu Kiramani mba mbona ari we muntu mu Rwanda urenze tu. Ugira imbuga nkoranyambaga uzashyiraho ibyo bintu byawe? Zirahari tu. Zamamaza hano abantu batangire banazisure. Ni Wizipazo kuri Instagram, ni Wizipazo, Facebook Wizipazo, TikTok ni Iyakaremye. Izo nizo mbuga nkoranyambaga ukoresha, ukurikirwa n'abantu benshi kuri izo mbuga nkoranyambaga? Uko biri tu, ukurikirwa n'abantu benshi. Nka Instagram ni abantu 1,120, Facebook ni 5,000, TikTok ni 3,000. Urumva abo bantu byanze bikunze bankurikirana urwego rwanjye nabo. Okay, ushyiraho ibihangano bijyanye n'iki? Ntabwo ndatangira kwa uploadinga tu. Ariko ibyo ndimo nshaka kugira ngo njye nshyiraho ibihangano bijyanye n'amakomedi. Okay, tugaruke mu buzima busanzwe rero. Wizipazo w'umukanishi w'amagare ushaka gukina komedi, akaba n'umupapa w'abana 2. Tugiye kuganira ubuzima bwawe busanzwe, uburyo wakuzemo.
Wiz Pazo ari umwana yari muntu ki? Wiz Pazo ari umuntu akiri umupeti, ndabyibuka nko ku myaka 10 yanjye. Mvaje ikibazo gikomeye ariko ndakigusubiza. Undi Wiz Pazo ari umupeti, ni umupeti wakuriye mu miryango udakize tu. Abapeti basanzwe nyine, umupeti wize. Ntabwo narangije segonderi, nagarukiye mu wa 5 segonderi. Mpita nyoboka imihanda ajya gushaka kwiga ibyo nakora, niga mekanike. Ko nisanga ndi umuntu ukunda gukora amagare ya siporo. Ako ni wumva ngo nkora amagare ya siporo, n'abajene bagukurikira barabikubwira. Davizi mu bantu bagukurikira baraza kubikubwira ko ariko kazi kanjye. Mpamvu nabikunze inana hageze abajene usangaga amagare ya siporo nk'abakire bayafite bakunda kujya kuyakoreshereza i Kigali. Kugira igitekerezo cyo kuvuga tereka nkire. Ndavuga ariko kuki umuntu yifata igare rye ryapfuye akajya kurikoresha i Kigali, kandi hari abakanishi benshi. Nuko nifashe njya i Musanze. Ni no nahereye, hari umujene wanjye witwa mwita Karori. Umujene wakorera bita Karori, ukorera ku mujama bita Rugare tu, umujene ukorera hari i Musanze. Yamfata y'ubumenyi buke ariko nisanga batari kumubwo nyene, nisanga i Rubavu ariho ngenda nkuru. Naho ujya kwigayo? Nisanga umujene arancura tu, aranyigisha. Garuka inaha ntanga nyine ubumenyi nari maze gufata n'ubundi ntari mfite njye kubukura i Kigali. Urumva ndi umuntu nyine aka karere naravuze nyine kuki ntaza n'umusanzu wanjye. Avuga ati nyine abantu niba bari bagorwaga no kujya i Kigali gukoresha igare gusa nyine igare, n'umuntu akifata akajya i Kigali gukoresha igare, ari akantu koroshye nyine. Iki cyumba ubu nta muntu wakiga kuyakora. Ndabyiga ndanabimenya, ndazi ndabikora. Ndakeka ko nta muntu ukijya gukoresha igare i Kigali, ahubwo nkeka ko ni Kigali n'abariyo yuguriye igare bakubwira ko umujene uragukorera ari Patrick. Niyo uri Musanze ukagura igare cyangwa ukavayo uje kubina, nizera ko nyine nisanga ari uko nyine abantu bakubwira ko ari njye ubizi. Rero ni nayo mpamvu nicaye ndatekereza ndavuga ariko kubera iki nyine buri muntu uri igicumba atunze telefone, ukubera iki nta musitari tugira nyine ushobora kuba yakina n'ibintu bijyanye na filime? Nuko inaha nta bantu bashoboye gukina filime. Nawe ka nkubaza. Abantu baba bahari, ahubwo ikibazo ni ibitekerezo. Nyine nawe uri muntu uri buze kureba iki kiganiro nawe yibaze. Abiza abantu bagukurikira, hari umuntu ushobora kuvanga aba bajene barafera, ako nawe yibaza reba avuga ati ni ukubera iki Gicumbi sibyo nta muntu w'umusitari nyine uhari? Nuko abantu b'inaha batashobora gukina filime se? Nuko nta bushobozi bafite? N'abakiri bashobora kuba badukurikiranye nabo barebe aveze ni ukubera iki nyine nk'iyo inaha habaye nk'ibirori nyine ugasanga nyine habaye ama event atandukanye, usanga nta mujene w'inaha uhari. Uri umwana wigeze ugerageza gukina amatiyatire? Byatari n'utuntu cyane cyane noneho nk'amatiyate twajyaga dukunda nko gukina mu bukwe ya Danje, wasangaga ari twebwe twacyuje ubukwe. Twarabajete bakuruta, ariko nabyo byarakundwaga. Ariko n'umuntu uri kudukurikirana ikintu nshaka kumwibariza, gute nyine twe niba turi abajene duhari turi inaha, kuki twe tutaba abasitari ngo tubikore kandi tubikore ku rwego rwo hejuru? Ubwo nyine ibitekerezo, wowe twumvise ko ufite umushinga mugari wo kubazana ishyirahamwe rigari ryo kuba
ryo gukina comedy muri uyu mujyi wa Gicumbi? ntabwo ari ibintu nshaka ngo njye bingarukireho njyenyine. Ufite ushaka guhereza inyungu abantu benshi mpereye ni ukuvuga ngo ndashaka buri muntu uri igicumbi nawe yitekerezeho, kuko ari njyewe ntabwo ari njyewe wavuga ngo ni njye umuntu ufite ubushobozi cyangwa ubumenyi kurusha abandi, oya, ahubwo ndashaka natwe tuze mu ruganda tuvuge ko harimo akazi, cyane cyane ku abajene harimo akazi kenshi. Ese waba warigeze kubona nko muri Gicumbi abantu barenze 10 bafite impano zo gusetsa ku buryo waba warazanye icyo gitekerezo? Abantu bafite impano yo gusetsa nta n'umuntu njye mfite abajene bazi gusetsa ku rwego wowe uri kumva, wowe ushobora no kuba uri no kumureba nyine nka gutyo ukavuga mu Rwanda nta muntu umurusha impano, ufite impano nk'igusetsa nkabo babinaha, kandi ngenzi benshi aho kugira uzamukomveke utaratangira ibyo bintu ngo abone ko watangiye kubikora ari ikibazo. Nawe uritegereza ubona izo mpano zirimo zirapfa ubusa gusa ahubwo zipfa ubusa ahubwo kubera ko nta platform ihari yo kuba nyine hari twavuga ngo hari abajene babitangiye baragaragaza umurongo abandi bari bugendereho. Bituma wuzana igitekerezo cyo kuba watangira kuba wakinisha izo comedy? Si ukuvuga ngo na comedy gusa, na filime muri rusange. Umuntu uzi nagira umuntu wumva ko ari comedy gusa. Filime na comedy byose cyarimo. Ubundi ibyo bintu biba bikuye kugendana. Tuzi ko muri Gicumbi harimo urugaga rw'abashinze imyidagaduro, ntabwo waba wararwegereye ngo ube wabageze icyo gitekerezo we bagufasha? Abashinzwe imyidagaduro muri Gicumbi, ku kantu kambe ndetse kukavugaho reka tugende, ntabwo ari ngombwa ko wenda nanabegera, sibyo? Kuko hari n'abakuru bacu bagiye babegera, ko ntabwo impamvu rwagiye ntabwo ari njye rwagiriyeho njyenyine, ko hari n'abandi bajene bagiye, ko niyo wanjye ndi umujene nkajya kumva nk'umuyobozi ni urugero, sibyo? Naho hajya hakunda nko kuba iwacu muzika festival, sibyo? Wajya kureba ugasanga baraje na n'urugero nk'abajene higiriyemo abahanzi babiri b'Igicumbi babiri, kandi Gicumbi yuzuyemo abahanzi. Bazi icyo kintu nyine nuko se aba aribo bahanga kurusha abandi. Impamvu nyine ngiye ubona ndi gushaka abajene bafite impano, bo wenda ntago nenze wenda ngo ntibakora, barakora ko baranahembwa, ni nako kazi bakora, ako ibyo bakabaye bakora sivyo ntabwo ari ibyo bakora. Nabo ndakeye kugiye ukabegera ukababaza se ko mufite mushinzwe nyine imyidagaduro muri Gicumbi, sivyo? Nabahe basani babiri byibuze abapeti ukababaza babiri mwaba mwarishyuye n'indirimbo imwe cyangwa se ngo mubashyire nko kwitara cyangwa se mubahe platform yo kuba bagaragarizaho impano zabo. Nabo ntago babo, ndakeka ko nta n'umwe wakubwira ko nta n'umwe babona. Ubwo nawe wunze mu ry'abandi bipfira hejuru. Kabura tuvuga no hejuru, ntago ari hejuru, biriya hejuru iyo ugiye kuvuga ngo hejuru ntago ariho bipfira. Ubona bipfira hehe rero? Wawe ugiye kuvuga hejuru byazamo abantu benshi, ubwo n'abajeni binaha natwe ababibamo ubona ko ababirimo nyine bo uzi nawe, abo ntabwo babikora nk'umwuga, ntabwo babikora nk'akazi. Uriya umuntu nyine urumva wowe
wafashe n'urugero wafashe wowe warifashe uravuga ati ngende umujene sibyo ngiye kujya nkoresha ibiganiro abajene batandukanye sibyo yego ugifata ukibitekerezaho ntabwo wigeze uvuga ngo reka njye kubwira papa wanjye ngo nta ntera inkunga yo kugura kamera cyangwa yo kugura sound sibyo yego ndakeka ko mu bushobozi buke bwawe wavuze ati reka nihiringe ngaragaze ko hari icyo nshoboye naviye nabona ko hari icyo namugaragarije sibyo azantera inkunga ariko agendeye kuri bya bindi agendere ku itangiro ryanjye nuko ngo natwe nk'abajene b'Igicumbi niba dushaka ko dufashwa sibyo cyane no ku rwego rw'igihugu ntago ibintu bikorerwa ku rwego ntabwo bizakorerwa ku rwego rw'akarere n'ibintu bizakorerwa ku rwego rw'igihugu sibyo ushaka gukora ntago ngenda umuntu wumva ngiye gukora ikintu ntago nyikora numva ko cyagarukira hafi mu karere gusa ni ikintu numva ko cyagenda kigafata igihugu cyose sibyo nitugaragaza ko hari icyo dushoboye sibyo nako karere kazaza katwegere nabo bashinzwe imyidagaduro muri Gicumbi baze batwegere sibyo kumva hari uruhare rwacu natwe tuzaba nyine hari ibyo tuzaba tugaragaza ko twakoze baze batwegere cyangwa se tugende tubegere tubabwire dore dufite umushinga umeze gutya sibyo dore twakoze tugeza aha dore turi kubura iki ngiki sibyo ibyo nitubigaragaza ni naho niba ari n'ibijyanye n'ubushobozi twabona ubushobozi bwacu bwabaye bukeya nibwo tuzajya kubiyambaza kuko hari ibyo tuzaba twakoze hari n'ibyo tuzaba tugenda tugaragaza ntabwo ibintu rero bipfira hejuru akenshi nkeka ko bipfira ahubwo hasi bipfira kuri mwebwe mutajya muzana ibitekerezo ngo mutangize imishinga muyereke abo hejuru ahubwo akoze cyane kuko ngo hari umuviye njye hari umuviye wanjye ni umuhanga nambaje ariko ko mbona ukunda amafaranga uba ari amafaranga n'igitekerezo habanze iki bimbajije gutyo ntabwo haba amafaranga iby'imishinga iby'ibitekerezo n'imishinga bikaza nyuma ntabwo ati we wayanywera nubwo yansubije nawe uri kuvuga ngo urugero wowe uri kuvuga sibyo uri kuvuga ngo igishoro cyo kuzatangira ngo gukora filime sibyo yego uri kuvuga igishoro ntabwo igishoro ari cyo kibazo ikibazo ni ibitekerezo ikibazo ni ibitekerezo uri kumva urumva niba ndi kuvuga ngo nkeneye abantu bafite iyo mpano ariko bafite n'ubushake bwo kuba bakina nyine baza bakatinga muri iyo movie wenda tugiye gukora sibyo yego ko ubushake ni iki ni ukuba nzamubwira ubu tugiye gushutinga akaboneka amubwira ejo saa moya uzaboneka akahagera sibyo atari wa muntu nzahamagara ngo mani ngo naraye ndi hangova uri kumva ngo nzaboneka ejo kumva yarangije kwica iki nyine yarangije kwica akazi ubwo ni wa muntu uvuga ati njye ndashaka kubikora by'umwuga niba ari ubushobozi bwo nta nubwo igihugu kigeze kibura ubushobozi nta nubwo kandi nawe nubwo nta bushobozi bwo burahari ubundi ubushake nibwo bushobozi. Okay, ndi kumva igitekerezo cyawe waragishyize ku rundi rwego. Ukeneye rero abantu bafite character zimeze gute? No character ugomba kuba uri umukozi ubundi mbere na mbere. Iyo ni iya mbere. Uri ushobora kuba utanafite impano ariko uri umukozi. Ubwo ukeneye abantu bashobotse.
ntuzaze wumve ko kubera ko mvuze ngo nkeneye ngo abantu bafite impano wumve ko kuba ufite impano bihagije. Ntabwo impano bihagije ugomba kuba uri n'umukozi urumva ku buryo igihe cyose tuzaba dukeneye gukina bitazansaba ngo byirwe niba mvuze rimwe twumvikanye ibintu ugomba kuba uhari. Ibyo bizadufasha kugera ku byo dushaka gukora muri aka karere no ku rwego rw'igihugu. ubwo ukeneye abantu bashoboye kandi banashobotse. Ariko ntanatangire ngo yumve ngo kubera ko ngiye ngo kubera ko aba bajene bari gushaka ngo abantu bafite impano ngo yumve ko ngiye mu bintu ndahita ntangira guhemba. Agomba kuzamo yiteguye guhasoringa agategereza rwose kuko natwe uyu mushinga tugiye turi kwinjiramo tuzashora kandi natwe bizadusaba gutegereza. Iki gitekerezo ni icyawe wenyine? Hari n'abandi bajene biba biri big nyine agari ibintu barwa ngo ni igitekerezo cyanjye nyine nshobora kukizana aba hari n'abandi bazakinonosora bakareba ko koko bikwiriye. Niyo mpamvu dukeneye umuntu wize ibintu bijyanye no gukora amafilime atari ukuvuga ngo nyine yarabyize we abifiteho nosiyo, twe dufite igitekerezo sibyo. kandi filime nyine dukeneye umuntu uzaba ari director, aho umuntu uzabwira umujene ati dore urakiniye isene gutya uri buyikine